Je me dis mon habillé. Ubundi mukanya barazabanya ku musanzu ngo benaga ni nabo. Bagura bagukire ku mugereka nabo. Sibyo. Itera ya kwa zijiwa yuwa kari kumujereka. So wei, mashika angu nzaja kumujereka, supanete nzaja kumujereka. Inzu unabandi wa waha mazungu, vene wandere kadata angu nzaja kumujereka. Kukusa nza honi, wali wale kia hitu, hitu angu. Kundi vene wandana narushi, narushi, pepe. Arushi wakavuni. Niriwe neza yewe ndi nyiravugutse ya Veneranda ubwo nafashe inkono yo hasi nyiterekaho ndayitunganya neza ndangije ndongera ndazamuka ngeze hano kirahuye igisima ndongera nterekaho indi nkono ndayitunganya neza ngomba ngeze hano hejuru ndabikora neza ndangije n'iyi mitako nishyiraho neza none ndabona
nabigerageje ubona ndi kugenda mbishobora buhoro buhoro ubwo rero n'amazi nabo abantu bari kuvoma neza ndabona n'umugore wa mbosi waje kuvoma be mama va urabona byitwaye gute utakijya kukanyira ngo nje kuvoma amazi urabona aya masaha hageze ubu tugeze mu masaha kumi ubu ngubu uvoma hano hafi urumva icyo bikumereye bite itwaye neza rwose ntagiterera nyirankonjo akagoroba nkaka sinamukimuhira ariko urabona ndasigutse n'umugore wa Eliya nawe nguyu hano ahagaze nawe yaza akadusobanurira ukuntu bimeze akatubwira ukuntu yishimiye kuvoma kuri aya mazi nawe yaza akatubisobanurira aya mazi rero imana yasigiriye neza injerekani yo kukanyira nkonjo twayizamukanaga buri munsi twarashanjishijwe n'injerekani y'amazi none mubyeyi warakoze ni ukuri rwose ubu dusigaye tubona amazi neza ntakitugora ntatuvuna turaza tukavoma umuranda rwose aduha serivisi nziza imana ijye iduhe umugore wa muyango nawe ari hano ngo nawe yaza akadusobanurira meze neza rwose ni ukuri wa musaza we turagushima cyane waduvuye kujya filiya rwose turagusengera tugushima cyane neza watugiriye ubu ntitukijye filiya rwose wakoze neza cyane uyu mubyeyi nanjye ndamushima rwose yatugiriye neza nanjye nshobora kuba narabaye nkoranye n'abantu bakora aka kazi nanjye sigaye ngerageza nk'ahangaha naragize gutya ntangira ntera kuri itafari ngera kuri iringiri mbamashyize intebe ubwo murabona amazi aturuka hariya akaza agasohokeramo hano agahita ahura n'uyu mugende hano murabona ko ari byiza nta muntu ukiza ngo abe yanyerera ahangaha murabona ko hano hantu hari umutse nta kibazo ubu ndabona nanjye ndi kujya ngenda ntera intambwe imwe ejo ntera iyindi ndabona nanjye biri kugenda bimbera byiza imana ishimwe ihabwe icyubahiro naradukoreye naduhaye amazi hano twabonye robine iyo turi kuvoma rero amazi yamanukaga muri uyu mugenda haza yagera ahangaha ngo naje gufata umugenda gutunganya neza noneho ndangize ahangaha ndahubaka ariko mu buryo nahubatse rwose nanjye narabyishimiye cyane rwose ndatangaza rwose nyanyama nkaba nabasha no kuba nakwicaraho gutya nkabona ni sawa noneho ubwo amazi narayatwaye neza ndayazana ngeze hano mbasha kuba nabitunganye neza gutya ubungubu y'amazi aje ahita amanuka hano agahita aza n'aha ngaha agahita ahura n'uyu mugenda agahita agenda noneho rero ubwo ngubwo yayandi yanyanyagiraga aha ngaha ku buryo n'abana banyerera bakagwa byabaye bihagaze amazi nazajya azazajya aza ace muri uyu mugenda amanuke ahure n'uyu mugenda ahita agenda noneho hano umuntu igihe ari kubakora amasuku humuke yongeye abantu niba bazajya baza bicaye ashyize intebe neza akabona inda ari gukwirwa kuri ubu undi nawe azajya aza ino twicane hano turebera cyara turebe noneho ubwo nanjye ndabona rwose bimeze neza nta kibazo murakoze nanjye ndi kubasha kuba nagerageza kuba nabasha kuba nabona ahantu nakwicara imana ikomeze kutwongerera umugisha ubona mwarabigenze neza mwatubaye amazi hafi baburaga amazi bajya kuvoma ku gicuma tukagenda tuvunitse ariko tukigaye twarayabonye hafi imana ibongerere umugisha.